Bakunzi b'Umuranga Family TV, twongeye kugirirwa umugisha wo kongera kubana namwe muri iki kiganiro. Nk'uko musanzwe mubizi, amahitamo meza aguheriza urugo rwiza. Waba se uri umusore ukaba urambiwe kurara wanditse kane? Ibyo bintu twebwe tubifitiye igisubizo. Waba se uri umudivorce ukaba ushaka guhereza amahirwe urukundo inshuro ya kabiri? Uri umukobwa se, urifuza nawe umugabo? Ahangaha rero ni ku Muranga Family TV. Tudatinze cyane, twagira ngo dutangire, dutangirane n'umukobwa mwiza cyane ufite inzobe. Ariko noneho ibyuki biri kuza ahangaha muri ino minsi, ni nta makemwa. Twagira ngo mutangire rero mutwibwira amazina yanyu. Ninde witwa nde? Uwimpuhwe Solange. Uwimpuhwe Solange, Uwimpuhwe Solange. Solange, ugeze igihe rero urumva ushaka umugabo? Yego. Akoze Sora, wenda reka mbere kuri aka kabazo. Abasore bo muri ino minsi, kubizi neza ko rwahize, bahora bavuga ati: "Ngewe umukobwa agomba kuba yaraciye mu rubohero." Uri kubyumva? Waba waraganiriye na tante wawe ubundi? Yeah, twaraganiye. Aha, urubohero waruciyemo? Yego. Uzi icyo ari cyo, gahunda zaciyemo? Basore, ako kabazo rwose ndumva mwamajije kumenya uburyo Anje ahagaze, umukobwa nyine w'umuntu ufite imico nyarwanda. Ikibazo nakubaza wenda cya kabiri, uri umukobwa mwiza. Icyo mbona sibyo, n'abandi rwose babyirebera, uyu ni umukobwa mwiza pe. Uteye neza, nakwiboneye rwose uhagaze. None ndi kwibaza, ni gute waba uri single? Ndi single. Ufite aba ex? Yego. Ufite bangahe? Bane. Bane. Icyo nzi cyo ngewe nabibetinga, bane ntabwo baba baragusize amahoro. Kubera iki? Agaseke kaba kagipfundikiye. Yego. Umva ukuntu bitekerejeho, ukuntu wangiye kureba hejuru. Ntabwo kaba kagipfundikiye. Karacyapfundikiye. Yewe, abantu bari kutureba n'abasore muri kutureba, ngira ngo igisubizo ubwanyu mwebwe mwakihereza, urumva mukurikije namwe uko mubibona. None se muri rusange imirimo yo mu rugo ukunda ni iyihe? Nkunda gusasa. Reka ehe. Gusasa ku buryo kabisa umugabo Nkunda gusasa icyumba kikaba gisa neza, gikozemo amasuku nyine ahagije. Hanyuma umugabo ku buryo nataha mu rugo asanga mu nzu nyine hasa. Umugabo se aramutse atinze gutaha, kandi bwa buriri wabushashe, kandi ugira ngo usase abubone, urumva ukora ikintu kugira ngo umugabo akibone. Ese wambwira, ese waba uri muri saro, wagenda ukiryamira, umugabo aramutse atinze gutaha kandi wari washashe neza ugamije kugira ngo abibone? Nakwicara muri saro nkamutegereza atashye. Aha, umugabo agituruka ku irembo kugeza agituruka ku irembo kugeza ageze mu cyumba, kugeza amusinziriye, tubwire ukuntu ibyo bintu byitwaramo. Aturutse Aturutse ku irembo aratashye, avuye ku kazi, sibyo? Uri bubyitwaremo gute? Protokole uraba wateguye iraba imeze gute kugeza ubwo musinziriye? Ni ukuza nyumva wenda abaye afite imodoka, ni ukuza nkamukingurira, tubaye nta mukozi dufite, nkamukuramo inkweto, nkamushyuhiriza amazi, akajya muri dushe, tegura ibyo kurya, wenda biba biteguye, tukajya ku meza, ubundi tukajya mu cyumba. tukajya kuryama. Mugasinzira. Yego. Okay. Ikindi kibazo ngewe numva nakubaza: ese umusore ushakanye n'umusore akaba akunda sexe ku rwego rwo hejuru, kuri rwa rwego rwose akubuza amahoro, Abishaka nka gatanu ku munsi, ibyo bintu wabyihanganira cyangwa wahita urugo rusezera? Byaterwa. Hari ubigira ingeso, hari ingeso no kuba umuntu nyine wenda ariko aremye. Ariko ari Yego. Gusa nyine kuko naba nshaka kubaka, nabyihanganira. Aha, ariko nibyo da, wabyihanganira rwose. Nyine umugore, sibyo, ni umuntu nyine wihanganira ibintu byose mu rugo, kuko akenshi kugira ngo urugo rubeho mba numva nyine umugore aba afitemo uruhare cyane, sibyo? None se ikindi kibazo mfitiye amatsiko: ukundanye n'umusore, ashatse ko mubana nta mariage, mudakoze ubukwe, mutagize gute, murabyumvikanye, mwebwe murikundanira na just uwo muntu wamwabana? Oya. Aha, kubera iki rero? Impamvu tutabana ni uko abasore muri iyi minsi barabeshya. Abasore muri ino minsi barabeshya? Yego. OK, tugiye mu murenge nakwizera ko ndi uwe, nyine nkaba ndi umugore w'isezerano. Iyo yajya aho hanze, naba nzi ko nyine njye ndi umugore w'isezerano. OK, ese ujya wicara ugasengera umugabo? Yego, ndamusengera kandi cyane. Isengesho, amagambo ukunda guteramo atajya aburamo iyo uri gusengera umugabo ni ayahe? Imana, uzaba umugabo mwiza umwubaha, umwirira famille. Nayo. OK, iyo se ugiye gushaka umugabo, ugendera ku idini? Iyo ugiye gukunda cyangwa se uramutse ushaka gushaka umugabo, wagendera ku idini? Oya. Ntabwo nagendera ku idini. Icya mbere ni urukundo. Namukunze nakemera kumuhindurira. Usengera he? Ndi umudive. Uri umudivantiste. Uwo ari we wese, nubwo umugabo yaba atari umudive, nta kibazo, uramwemera? Yego, namwemera. OK, hanyuma se umugabo abaye ari umudivorce, Ashaka ko mubana, wabyemera? Yeah, nabyemera, yemera ko twabana dukoze mariage. Wabyemera nta kabuza. OK, umusore se, umusore ugukunda cyane, wumva aba agukunda gute, yaba agukunda gute, yaba agukorera ibiki? Umusore wifuza kugendana nanjye, uri proud yanjye, numva ari uwo nyine anyubaha, nanjye mwubaha. Uwaba ari proud yawe? Yanjye, yifuza kuba twagendana. OK, umusore se w'imanzi, umusore w'imanzi wamwemera? Yego, byaba byiza. Byaba byiza kurushaho. Ubwo se kuri gahunda aha wamwigisha? Oya. Wapi. Aha, ni iki se gikunda kukubabaza cyane iyo uri mu rukundo, kandi iki kintu kirambabaza ni ukuri? Kuba atanyitaho, ko yankundaga akagenda abigabanya. Nkunda guteta. Ukunda guteta. Nkunda umuntu unyitaho, yavuga akambaza uko naramutse. Okay. Hanyuma se ni izihe ngeso, sibyo, umugabo yaba afite mu rugo ukumva nyine ibingibi byabatanye? Ingeso, kuvugira kuri telefone cyane akanyima umwanya, no kutita ku bana. Ku bana. Ugasanga nyine wenda No kumwirengagiza nyine, akahugira mu kazi cyane nyine, akima umuryango we umwanya. Okay, humura, abo ngabo ntabwo aribo dutanga hano ku Muranga Family TV, si byo se? Ya. None se ingeso mbi wowe wiyiziho ni izihe? Kugira umujinya. Ugira umujinya w'umuranduranzuzi? Yego. No kugira inzika. Okay, mu rugero kugira inzika gute? Iyo umuntu ankoreye ikintu ntansabe imbabazi, numva ko yansuzuguye. Okay. Ntarajya kure, mbere yo kugira ngo tubwire umuntu wifuza, ese ameze gute, waba ukora iki mu buzima busanzwe? Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 22. Nkora akazi ko gusuka. Urasuka kabisa? Yeah. Nakabaye nshyiraho nimero zawe rero nkanakwamamariza, ariko nyine abasore niwabakira bagomba kuza guca kuri twebwe, bagaca ku Muranga, tukabaza nabo, tukabashyira mu kayunguruzo, tukakuzanira umugabo ukwiriye. Tudatinze rero, twifashishije wenda nk'umunota umwe, watubwira umusore wifuza, ushaka kuri iyo ngingo, ni umusore umeze ute, ufite imyaka ingahe, ungana ute? Urumva umugabo w'inzozi zawe yaza ameze ate? Umusore muremure w'igikara, ufite imyaka guhera kuri 27 kuzamura. Niwe nifuza. 27 kuzamura. Ukora iki? Akazi ako ari ko kose. Aramutse aje asenga cyane? Byarushaho. Byarushaho. Ukunda gusohoka? Nkunda gusohoka. Okay. Murakoze cyane rero, ikiganiro twari dufite ntangaha kirangiriye. Bakunzi b'Umuranga Family TV, twari tujyanye ikiganiro cyiza n'uno mukobwa mwiza cyane. Ni ukuri rwose, orkomana, iyo mvuze ngo uri mwiza, oh, isoni zihita zikwica. Mu busanzwe ugira isoni? Yego. Aha, okay. Tukaba rero tubashimiye ku mwanya mwaduhaye. Uyu mukobwa haza umuntu uri serious, utaje kumutesha umutwe, sibyo nawe wifuza? Natwe rwose tugomba kubigiramo uruhare kandi murabitwemereye. Mukorere share, subscribe, ikiganiro ni akagaruka. Bye.